ikintu imana igiye gukora ku buzima bwawe budasanzwe ariko nudakora nturi bukibone kugira ngo nibyo amasengesho atagira umumaro n'ikizira imbere y'uwiteka kugira ngo nibyo nibyo kugira ngo he nagira ngo mbabwize ukuri uyu mugoroba ugiye kwakira ikintu kidasanzwe ariko biragusaba kugikorera yewe nubundi satana akunda gutinya abakozi b'imana banjye kugira ngo arabatinya ariko shambiyako uri he ngwino hano diyako ngwino hano ndashaka diyako diyako uri he zanira bibiliya tugiye kwica umuzimu wo kudakizwa tugira ngo umudayimoni wo kudakizwa hari umudayimoni ugiye gupfa mu buryo budasanzwe niko sha mbwira indirimbo waririmbye imbere y'abantu ba kirisito bangana gutya tugiye gutura waririmbye gutya tura umutima wawe tura umutima wawe urumva igihombo wanayemo urumva iyo ndirimbo waririmbye mu mwanya wo gutura niko sha kujyuza kumbwira ngo wabuze amafaranga yo kwishyura inzu nyakubahwa imitako nari nzi ko nzaririmbisha yo kwitanga ku cyumweru gitaha hanyuma igihombo wanayemo kingana gutya muri abantu waba ukizi babara cyane rwose bishop nimba wabuze amahita mbwira shaka undi muririmbyi uzi gutura wumva babara cyane rwose ntabwo bizasubira mbwira abantu batura amafaranga imitima bayigumanira bafite imitima igahise mwatuye amafaranga ra mumva ugira ngo nibyo tugiye kwigisha ijambo ridasanzwe turi kumwe n'umukozi w'imana guturuka mu bushinwa mvugira ngo kinohakijyohe n'icyaha warabasuje mu izina rya yesu kirisito uyu mugore abambaza n'ijambo rivuga ngo kinohaki niyo ntoki wiki wihanga amaso abantu intoki ntabwo kinota yagusabaga amaso yahanga uwiteka intoki ntiwanze amaso abantu intoki ntahandi ndakumenyesha ngo nta kintu wageraho ntoki no ariko iyo uhanze uwiteka intoki ntahandi ndakubwiza ukuri hari ikintu ubona uraka kandi ugiye kuzamuka mu buryo budasanzwe uraka kandi ugiye kwambuka mu buryo budasanzwe ariko hari inzira bisaba kugira ngo binyuremo ndakubwiza ukuri icyo bishop gafaranga agiye kuvuga nuza kucyemera uraza kwinjira ahantu hadasanzwe nuza kucyemera urakira igitangaza kidasanzwe ariko hari ikintu usabwa birabasaba gukura amaso ku bantu birabasaba kuyahanga imana ntabaretse umuntu amaso bakorwe n'imana nuyahanga imana birakugirira neza zamura kwizera ugufata mu buryo budasanzwe ngirira ngo ayi niyo numva dayimoni wo kudafashwa yamanutse niyo cyane iyo cyane tubanze dusenge mwana nyirimbabo mwana igira neza haliliya mwana irebera bose icyarimwe haliliya utagitandukanya ku butoni haliliya nirukanye dayimoni wo kudafashwa mu izina ryawe haliliya nimba bafite imitima mibi bahindurira ubahe mwiza na pahura wamuhaye umutima mwiza ubu mubona nza kubwiriza ntoyina cacino naje ntwaye vewiti yanjye iyo atacino yamenetse kinyoteri iyo kandi murabizi kinyoteri cya vewiti kirahenda ntoyina cino murabizi kigura miliyoni iyo ndagira ngo mube amafaranga nguri kinyoteri ariko se hari ibintu abantu bihaye ubundi se utagira umukobwa
mubwire ngo ngwino usange mu rugo ugateka kamwe tukwishyura n'ubutanze cyacu uje ntanze none se ko tutagiye abakozi imana ngo bakirye ako bazagende ku kindi cyacu ngo oya jyewe ndagikumva icyacu mu gikomo urimo ukomeye cyane ahubwo bitera ku buryo bakijyanyemo kugira ngo uburisha namwe muratwima muzakita umuganura nimuzaniye igitambo cy'umuganura ariko se muri bibiri harimo umuganura tuzahindura kubera ko icyacu bibaze kutuvugamo ni ukugendana n'igihe mvugira ngo igihe mvugira ngo igihe igihe ndababwiza ukuri umuganura iyo waje nyine mugomba kuwutanga yego n'ubundi hari ikintu kijya cyica abantu mwavuga ugengamena cyane iyo utazi imana yawe orojinari utanga umuganura iyo utazi imana genda twimuntu ejo bundi ngo ngiye bishopu hari umuntu uharuka kumbwira ngo ntabwo abantu bagitanga icyacumi kubera agafaranga yaravuze ngo nimba umuntu baramubwiye gutanga icyacumi vugira ngo icyacumi icyacumi nka bishopu gafaranga akavuga akareka gutanga icyacumi uwazabireke ariko umuntu wavuganye n'imana ariko mujye mureka tuvuge n'imana neza nibuka cya gisambo ariko tubishyire muri ryanyu cya gisambo kiri ku musaraba kiri kumwe na yesu ikindi cyaramujinyoye kiravuga ati yewe yesu nimba uri umwana w'imana wakikwiye muri aka kanya wenda njye wanyihorera njyewe ni igisambo ikindi gisambo kigira igisubizo kibwira yesu ati aho yacyahereye ku gisambo kiramubwira mu mbasha ngo turazira ubujura bwacu ariko uyu mwanya